Utahurira ku gikoma. Nasizemo n'agasukari. Uriya muginga asigaye arimo aragihutahuta. Mwakimpaye, wumvaga nabigenza gute mwana? Man, byari imikino, ariko man, igikoma cyanjye ndakibuze, man. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Game ishaisha hii. Naona soko. Reba mwa, reba mwa, cyose barakimaze, ndagaze. Man, mwajya mureka, man, munsi rya amajage arimo ubusa, man. Mwajya mureka ubugome mwa. Ariko na behind the scene muri Zana man, kamwe wenyine. Nese, man. Kamwe wenyine. Igihe wanywereye mwa, igihe Nasa wanywereye. igikoma cyo muri iki gihe n'igikinywera kimara. Igihe mwanywereye, man, nanjye mume. Mara badukokamara nibo. Yewe, shaka kano gakoma kameze neza pe. Ewe, nuko ndi kubona ngiye gushyirirwa. Ugiye gushyirirwa. Narakagiye gushyiramo. Nese ko bimeze neza. No gushira wowe, ngo kigiye, utangiye rero kwivugishwa ngo kigiye gushira. Wowe nta nanywa igikoma. Genda, niwe wagitetse se. Wowe ibyo uri kubikora. Agakombe kamwe karahagije. Wanyweye tungahe no? Ntabyo byavamo. Aho zamwe tugiye kujya dupfa ibintu by'ibikoma mwa. Ngiye nkuguye ko mwamazemo. Kandi nimba nkamazemo. Jya kuryama nyine. Kandi njya kuryama nimwe. Siporo wabaye gute? Ngeka nkunyuguzemo, njye mpite mfata igikoma. Ntabwo byavamo. Nanjye kandi kunywa igikoma uko ndwaye, iki cyose gisigaye ni icyanjye noneho. Mama, nigasizemo, man. Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa. Nese urabona nta gakombye, man. Nyine wagakombye, nyine wagakombye, kajyane nyine. Mama, nta gakoma, man. Reka Okay, mfate zaramwe agakoma. gake. Man, aka gakoma kangana gutya mbese nirenze ubu ngubu kamaritse, man. Eh, uri umushitsi bro, iki gikoma. Man, reka wareka, man, ngafata igikoma. Iki gikoma ntabwo Yeah, ikimara. man, umva, man. Nkubwire njyewe rero, reka nkubwire, man. Njye ndabona ashaka igikoma aho hapfa umuntu. Mama yangu, game over. Igikoma nawe wagitetse noneho, iki gikoma nawe Ntabwo nta wagitetse. burenganzira afite bwo kunywa igikoma, man. Mbese ntabwo wanyweye icyawe ukakimara? Ubu nagakombye, man. Ntabwo wanyweye icyawe ukakimara se? Ngaho noneho rwana, noneho turebe, noneho warwana. Man, zana igikoma ninywere, man. Se wowe kandi wowe. Ase uyu mujama we byamugendekeye bite, man? Ase wowe waje hano, wazanywe hano n'inda, inda niyo yakuzanye hano. So man, uzana icyo gikoma. Ese uyu mujama we ko ari kugihuta cyane, man? Njye nta n'igikoma nanyweye. Nta Man, nanyweye gake, man. Ntakizane kino gikoma, nacyo ntakizane. Kandi mu gihe Waje hano kugiye wahereye kare rero, uri kutureba, turi kunywa, ureba n'isukari yose yashizemo. Man, gusa nyifate niruke, man. Mugende, mugende kuryama, genda umwereke mu cyumba cy'abashyitsi, mugende. Kana keri rwose nawukiragamo, njye mashaka kwinywera igikoma. Uyu munsi ni njyewe wagitetse. Ntabwo nakwe wajya ugabanya, man. Ariko tujya kuza muri iyi gato twumvikanye gutya. Asi- Twumvikanye ko umuntu watetse ntuzajya urarya byinshi rero. Genda. Somaho rimwe kubera uri umushyitsi. Noneho ugeze tujye kujya mu mitsi noneho njye. Nageza hano. Somaho rimwe. Aha ngaha? Oya, hano, hano, hano. Kandi gishyushye. Somaho rimwe ariko, cyangwa uvuge ngo utabishaka nabyo. Wereka. Kana Aho kwera genda. igikoma. Genda, genda, genda. Ase man, waretse, man? Ase man, wanekeye igikoma, man? Witonde. Man, wanekeye Ndakibonye igikoma. ntabwo Ase man, byavamo. wanekeye igikoma, man? Ase man, mwanekeye igikoma, man? Ase man, man, turarwana, man. Anakoresha isukari we. Man, wanekeye igikoma, man. Man, ndekere igikoma, man. Ndekere igikoma, man. Ntabwo njyaga mu mibare we. Kandi turakimena, man. Ase man, wandekeye igikoma, man? Mwandekeye ibikoma, man? Man, mwajya mumenya ko nanirwariye mwana. We. Umva ruryama. Jesus. Oh my God. Tujya gupfa igikoma, rutya tujya gupfa igikoma, rutya tujya gupfa None igikoma. bigende gute? Rutya tujya gupfa Okay, igikoma. none urakubita undi araki akose. Rutya tujya gupfa igikoma. Bakose, none ugiye ngo ugende. Ruja. Igikoma kiraryoshye barareka nkanjye igihe. Ruja. None ikindi, none ikindi. Rutya tujya gupfa igikoma, rutya tujya gupfa igikoma, dupfa igikoma noneho, rutya, rutya dupfa igikoma. Ntabwo bigiye kugenda. Rutya dupfa igikoma, rutya iki gikoma noneho areba n'uyu muhezi noneho noneho rutya kandi. Ariko ubundi mwarwanye nkareba. Burya. Reka nze mfane Uti rero. igikoma man, ntabwo byavamo. Ndagufana, ariko se ndagufana ntari kunywa? Reka mufane. Wowe kubera uramfana iki ngiki. Ruja. Ngaho mu Rwanda, mu Rwanda imbere. Ruja, iki gikoma urakigarura Kanakwere kandi rwose. urakigarura kigishyushye. Kubita, mukubite. Ruja. Mubwire wase. Cyakoze umva nyine. Ugiye kwisiga n'amarangi. Ruja, uranzi, uzi ko sinakoze. Mama, uzi ko sinakoze. Noneho ukirebe gusa noneho. Mwana, njyewe uzi igikoma man. Ubundi twabanye muri iyi gato gute? Ubundi nkawe w'urusambo. Ni cyakoze kanigendera, ariko man, Igisambo. njye umunsi uzasanga ifu yose nayitetse. Wagisambo, wagisambo. Unkubita igikoma man. Dore n'uyu nguyu nawe arakimaze. Unkubita igikoma. Shira hasi. Sinagufannye. Reka nsomeho rimwe mpite ngenda. Sinagufannye se? Somaho rimwe itu. Sinagufana. Rimwe gusa. Ntareba murebe nyine. Umuginga kiranashyushye none nta nubwo ari gushya. Wagira ngo afite firigo mu Reka kanwa. musukire mu Wagira ngo gifite firigo. Kuko mana yawe. Sinakinywa pe. Abantu b'iki gihe, abagabo b'iki gihe.